Red Blue JD. Ziba KT Radio ndabaha ikaze ku kiganiro umurage wa mateka cy'uyu munsi nk'uko bisanzwe iki kiganiro mwagiteguriwe kandi mujye kukigezwaho nange Christophe Kivunge. Mu kiganiro giheruka twari twatangiye kureba amateka y'umwami Mutara wa mbere Semugeshi. Uyu mwami nawe akaba yaramenyekanye cyane mu mateka y'u Rwanda kubera ibikorwa bitandukanye yagiye akora, wenda atari ibikorwa byo kwagura igihugu ariko nabyo byagize akamaro mu miyoborere y'u Rwanda rwo hambere. Uyu mwami akaba ari we mwami washyizeho uburyo bwo gutanga amazina ku bami b'abanyarwanda, akaba ari we washyizeho rero amazina ya Mutara, Kigeli, Mibambwe, Yuhi, Cyirima, Kigeli, Mibambwe, Yuhi. Buno buryo rero aya mazina akurikiranamo bikaba byaragiyeho ku ngoma ye. Uyu mwami rero mu gushyiraho aya mazina ya Mutara na Cyirima yagendaga simborana na Kigeli, Mibambwe, Yuhi. Hari umwihariko yuko aya mazina yombi Mutara na Cyirima yazaga ishuri imwe mu ngoma umunani, mu gihe ayandi mazina yazaga ishuri imwe mu ngoma enye. Akaba ari nayo mpamvu rero gutabariza abami bari bafite ayo mazina nabyo byageraga imihango yihariye yari ifite uburyo nayo ikorwa, ari nabyo tugiye kureba mu kiganiro cy'uyu munsi. Nkuko bisanzwe rero muri kino kiganiro ndi kumwe na Bwana Muvunanyambo Apollinaire, Vice President w'Inteko Izirikana, ari nawe urimo kudufasha nyine gusobanukirwa n'amateka y'abami b'abanyarwanda, cyane cyane bari abami twita abami b'ibitekerezo. Reka rero Bwana Apollinaire akomeza tubwira none ho uburyo gutabariza abami bari bafite amazina ya Mutara na Cyirima byakorwaga. Ubundi uko tubizi iyo umwami yabaga yitabye Imana, uvuga atanze bakayitabye Imana kuba dutinya kuvuga gupfa. Ubundi byiza mu Kinyarwanda cyiza ni ukuvuga ko yapfuye ariko umwami yatanze. Umunyarwanda rero twavuga ko ubundi yapfuye ariko tuvuga ngo yitabye Imana kubera kwa kundi gutinya urupfu. Ariko ubundi urupfu ni rwo Kinyarwanda, kuko witabye Imana ese witabye Imana nta nubwo guhamagaye, ubundi abihamagara ibaha ubutumwa hano ku isi igahamagara yenda abihaye Imana bakajya kuyivugira ijambo ry'Imana. Ariko tuvuga ngo witabye Imana kandi upfuye ahubwo urayisanze nyine, ariko si ukuvuga ko nta masezerano mwagiranye. Noa turaza kubona rero ibyo byemezo biza gufatirwa iyo migogo y'abami babiri Cyirima na Mutara. Ubu ni imigogo y'abami yaroswaga umugogo isanzwe itunganijwe ku buryo itononekara amezi ane yose. Uratekereza kugira ngo umuntu yapfuye amara amezi ane atarononekara babigenzaga gute? Ni ubuhanga bukomeye cyane, n'ubu ntabwo tubizi ariko barabikoraga. Abiru barabizi, ugiye kubaza abiru umwiru yabikubwira. Ariko bari bafite ibikoresho byabo bakoreshaga, ntitubifite ariko bari babifite. Umugogo w'umwami ukamara amezi ane utarononekara. Ukuntu babigenzaga rero ni ibintu nyine bikomeye. Cya mbere kwa bagombaga kosa uwo mugogo kuva ko bashyiraga ku muriro, ariko hari n'ibindi bakoraga byinshi tutazi. Ubundi hari ibintu bitamenywaga n'abantu basanzwe. Abana b'umwami abana ibibanda ibana kuvuga ababyaraga bagabekazi ntibamenyaga ubwiru, ntibamenyaga iyo mihango yose y'ibwami kandi aribo bikorerwa. Abayimenyaga n'abiru n'abantu bakomoka mu miryango isanzwe itari n'iy'abami, bakomoka mu miryango y'aba abatege bari n'abasinga, nta nubwo bari abanyiginya, bakomoka mu yindi miryango. Akaba rero babakora iyo mihango bamenya n'ubwiru. Ntabwo ureba ukuntu mu Rwanda byari bigabanije ubutegetsi rwose, wagira ngo bavuga ngo ubwiru, bagira ngo ubwiru n'abanyiginya bari babuzi, bagira ngo naba abana b'umwami. Ntabwo ari abana b'umwami bamenyaga ubwiru, ntabwo ari ibibanda bega n'abakono bamenyaga ubwiru, ntabwo byari ibyabo. Ibyo ngibyo byari iby'abandi bantu babisinze, abatsobe n'abatege cyangwa abasinga bikora maze akora ibyo bintu. Ntabwo byari iby'abagiginya, ntabwo byari iby'abasindi. Yego, imiryango yose yari ifite
bikorwa ishinzwe urumva rege ngibyo byo kosa ubwo ko umwami umwami ntago bavuga murambo urabizi bavuga umugogo w'umwami bakavuga gutanga ku mwami imva bakavuga umusezero urumva byose bijyanye imihango y'ibwami iyo ukuntu batunganyaga rero barosaga umugogo w'umwami bigakorwa nabiru bataraba n'umwami bataraba mu nzu y'ubwami bataraba mu nzu y'ibibanda nkuko abantu babikeka bari rubanda abantu babiru bakomokaga mu bundi bwoko rero ko niwe wakoraga iyo mihango nta nubwo abantu umwami bagombaga no kubimenya nta nubwo bamenyaga umwami uzasimbura uwo ntabyo bari bamenyaga rwose byari bijwe nuko babimenya yari ibanga ryabiru rubanda rusanzwe ntibayamenyaga nyine ni ukuvuga rero ko abami abana b'umwami n'abana y'ibanda bari bameze nka rubanda twari twese twari ahantu tudashobora kubimenya abiru bo nk'iyo bari bashinzwe kubimenya iyo babonaga umwana w'umwami begera ngo azi byinshi kubarusha ntabyo yari azi ameze nka rubanda nk'abandi ariko bamushyiraga mu bantu bafite ubwiru usanga bavuga ngo ubwiru bw'abanyi ntabwo bwaruba noneho rero bakosa umurambo uko bisanzwe umugogo w'umwami ari buze ku murambo ariko ni umugogo no kugira ngo abanyarwanda babyumve bakosa uwo mugogo w'umwami iyo tuvuga amezi ane ni ukuvuga ko biraburaga amezi ane noneho nyuma y'amezi ane akaba ariho bera wa kwera kwirabura no kwera mu muco wa kinyarwanda barabizi uwo mwami akamara amezi ane ari ahandi gakenye ijoma bahita ijoma mu gakenye ni mu karere ka gakenye ubungubu ari aho gusa ariko atononekara nuko babikoraga rero nitwe twabimenya ubu ni amezi ane y'ubwirabure yo kwirabura nyuma rero akazajya gutabarizwa ahantu niba ari kugera akagera utare niba ari ahandi agatabarizwa bamaze kwimika umwami w'u Rwanda iyo yamaraga gutanga umwami baramuvugaga ariko bakamwimika bamaze kwirabura nyuma y'amezi ane niho bamwimikaga ntabwo bamwimikaga mu gihe cyo kwirabura birumvikana ko hari ahantu nigeze kumva yuko ngo u Rwanda rutashoboraga kurara rudafite umwami u Rwanda ntirwashobora kurara rudafite umwami kuko iyo barakwitaba imana bahitaga bashyiraho uwundi ariko ntibamwimike akaba azwi uzamusimbura tuvuge bakavuga bati asimbuwe na Rwabugiri Kigeri Rwabugiri ariko kwimika umuhango wo kwimika ni ikindi hariho gushyiraho umwami no kumwimika umuhango wo kwimika ni ikindi gikorwa na Kigeri bamushyizeho Mutara wa Tatamaze mbere yuko bamutabariza bamushyiraho ariko ntibahise bamwimika bamwimise igihe yewe no kurahira n'abazungu arahira kugira ngo yerekane ko ari umwami kuko kurahira urumva umuhango wo kurahira nabwo urabizi iyo batoye perezida bakamuvuga bagata umwami bati perezida w'igihugu ni kanaka ntabwo ahita arahira uwo munsi agomba kuba imyiteguro kenda bikamara n'icyumweru ahubwo rero kurahira no kwimika nami n'ukwezi kwashira n'aha rero byari ngombwa ko bamara amezi ane kuko babagoba ari igihe cyo kwirabura ni ukuva igihe cyo kugandara nkuko tubivuga abantu bari mu gihe cy'umubabaro ntabwo igihe cy'umubabaro ariho bajya kugira umuhango wo kwimika ngo banezerwe icyo gihe nyine ni igihe cy'icyunamo bagategereza rero yuko icyo gihe kizarangira abanyarwanda tukita icyunamo cyangwa ikiriyo abadukikije bakavuga gukandara mu Burundi ngira ngo ariko tuvuga icyunamo cyangwa ikiriyo ikiriyo numva ari igihari kizungu kuri Mutara rero tumaze kuvuga ko nyuma y'amezi ane bagenda bagatabariza umwami urumva ko bamugiranye n'amezi ane kuri Mutara na Cyirima ho haraza gufatwa ibyemezo bindi bikomeye cyane ari byo bazajya bagira ku irage ry'ikurikirana ry'ibibanda kuko tuvuge yuko umwami Mutara cyangwa Cyirima turaza kubona ko hariho umuhango w'umugogo we unyuranye n'indi mihango y'imigogo tubone n'uko Cyirima na Mutara nibo batangaga irage ni ukuvuga ko niba bavugaga uko abami bazakurikirana abagabekazi aho bazava mu miryango bazava ni irage ni ukuraga iryo rage rigafatwa mu mutwe
noneho rigahabwa ugomba kuzari bika rya bikaga nande nababami twavuze bo muhango bitwa abakono bo kuri nyamweru urumva ko ibintu y'urwanda byari bigabanije ntabwo ari abami babibikaga ntabwo ari abiru basanzwe n'abiru bandi babandi bahawe babakono ingenzi babakono bo kuri nyamweru bafite ubwami bw'umuhango abitago nkima tare cyabakanga bari bafite amazina ya ubwami nabo bakimira hariya kuri kuri nyamweru ikigara na nyamweru ikigara bigeze kwinyagwa ariko nyuma barayisubiranye ikigara na nyamweru n'imisozi bagikanye ariko iyo misozi yari yabo bakono bibi babiru b'umuhango noneho rero iryo rage bakaribika bakazajya bakazarikoresha ku mu gihe bashaka kutubwe niba hariho umwami Kigeri yimye kugira ngo hazabe umugabe kazi uzabyara umwami kurikira Mibambwe bagomba kumenya umugabe kazi uzabyara Mibambwe kwa rukubaza nde abami biru babakono babaga kuri nyamweru akababwira ati none ubu ngubu se noneho umugabe kazi uzabyara umwami kurikira ninde kugira ngo tushake tutangire turaguze duterekere none tumenye uko niba azahira ingoma rero bakagira babiye imiryango tuvuge niba badati ngo umwami uzabyara umugabe kazi uzabyara umwami azakomoka mu bakono cyangwa mu babega bakajya gushaka imiryango y'abega noneho umuryango bahisemo bakariho bashaka umugeni ushyingirwa umwami ariko uwo mugeni atazi ko azaba umugabekazi yabaga bizwi n'abami biru b'abakono n'abami biru bashinzwe kurambagiza uwo mugeni no kuzacunga iyo gihe abiru gusa ubwo mwami nanone yazagera igihe ingoma izakurikira bakongera bakajya kubaza abami biru kwa banyamweru b'abakono bati ese nimutubwira nanone uri mugabe kazi tugomba gushaka ubwo ni ukuvuga ryarage ryatanzwe nande na Mutara cyangwa na Cyirima iryo rage rikazabaho ingoma enye zose ryarangira bageze kuri kugeza igihe bazimbanira bati umwami umugabe kazi uzabyara Mutara niba mbere nako Cyirima niba mbere yari Mutara uzabyara Cyirima azakomoka mu muryango w'abega tuvuga ni naho iteka akomoka bakagenda bakamureshya bakamusaba akarongorwa atazi ko aza umugabe kazi noneho ngo rero akazaba uzabyara Mutara nako Cyirima twabanje Mutara Cyirima yamaze kugira rero ubwo rirage riraragiye kuko Cyirima agarutse asimbuye Mutara uwo Cyirima noneho akazakora ya mihango y'ishora n'irage nanone akazaribitsa abakono rero bari bashinzwe kubika iryo rage bakarimenya akaba ariho bazajya baribwira abakono nako baribwira abiru bandi ukunda bagabekazi bazakurikirana n'inzu bazakomokamo ibiba inzu z'ibibanda byibanda nibyo bya ibibanda sinzi niba twabyibutsa abantu ibibanda na n'imiryango yagomba kuvamo abagabe kazi yari abakono abaha n'abika twibuke ko mbere babanje kuba abasinga ariko noneho iyo miryango niyo yari yemeye kubyara abagabe kazi kuvamo abagabe kazi uretse ko kuri kigeri ndabarasaha n'abagesera baziragende bamubyaye iryo rage rero ry'abagabe kazi cyangwa ry'ikurikirana ry'ibibanda ku ngoma za Kigeri Mibambwe na Yuhi na Cyirima ikatangwa na Mutara ryatanzwe na Mutara wa mbere Semugeshi atanga irage ry'ibibanda bizabaho ku ngoma za Kigeri Mibambwe na Yuhi na Cyirima ubwo noneho Cyirima nawe azatanga irage nanone ry'izo ngoma uko ari nyuko zikurikira uwo mwiru mwami wa Nyamweru wa Nyamweru cyangwa wa Kigali Nyamweru umukono wabaguriho muri icyo gihe akaba ari we
kuragizwa iryo rage rya ryakirima cyangwa rya mutara bashiraho bashizeho n'imihango yitabarizwa ry'abami ba mutara na kirima tuvuge mutara yagombaga mutara yagombaga gutangira iburasirazuba bwa nyabarongo kuvuga yenda ibumbogo kore hara tuye cyangwa hariya irembera y'abaforoko niho yagombaga gutangira ntabwo yagombaga gutangira ubwo nguvu yababonaga ageze igihe nyine cyo gutanga agenda akaguma aho ngaho Burundi kugeza igihe azatangira noneho agatangira muri icyo gice cy'iburasirazuba iburasirazuba bwa nyabarongo noneho icyo gihe kubera ko mutari yagombaga gutangira iburasirazuba rwa nyabarongo umugogo we bawoserezaga birumva bose basaze bawoserezaga ahantu bita mu bumbogo ni hariya aho bitaga ni muri rushashi ni mu karere ka Gakenke ariko akahamara amezi ane nk'uko bisanzwe turazi ko yamaraga amezi ane y'ubwirabure umwami Kigeli umusimbura kuko nyuma ya Mutara cyangwa Kirima hakurikiraho umwami Kigeli umusimbura akimira mu Bwanacyambwe nuko bisanzwe ariko hari igihe byashobokaga ko Bwanacyambwe batabufite akimikira bakamwimikira ibumbogo cyangwa hariya kubera ko Bwanacyambwe bwabaga bufitwe n'Ubugesera n'Abagesera n'Abazigaba nako n'aba n'Igisaka ntago bashoboraga kubikorera aho ngaho ubwo ni ukuvuga rero ko yabaga yimitswe akaba ari umwami ambe babanza kwirabura amezi ane bakimikwa noneho niba ari ibumbogo hakazagera igihe agomba kujya mu gihugu cye cy'umunduko iyo hageraga rero Kigeli ko yambuka Nyabarongo ajya nyine munduga urengerazuba umugogo wa Mutara cyangwa bakirima ukimurirwa iryo joro igaseke ni ukuvuga muri Kamonyi bakawuvana ijoma hariya muri Bumbogo muri Gakenke bakawujyana igaseke muri Kamonyi ugeze igaseke rero aho ngaho ukazahaguma noneho ukahaguma ingoma zikurikira za Kigeli nyine ubu turi ufite Kigeli akaguma ingoma ya Mibambwe urumva ko ni ingoma ya kabiri Mibambwe akurikiraho Yuhi nawe ukahaguma urumva ko ndetse bakazimika n'uwo mwami uzamukurikira tuvuga niba ari Mutara bakimika Kirima kuko Kirima icyo gihe rero akimira mu Nduga kuko Yuhi iteka atangiraga mu Nduga mabiyo ko ntiyarengaga Nduga niho yagumaga igihe cyose ubwo tuvuge ko Yuhi ariko hari umwami twabonye ko Yuhi wa kabiri Gahima yigeze kwambuka Nyabarongo akajya gufata ibihugu byo hakurya biriya bijyanye ku Kivu ubwo ni ukuvuga ko kuva kuri Yuhi wa gatatu Mazimpaka nta mwami Yuhi wongeye kuva munduka ntiyahavaga yagumaga ubuzima bwe bwose niho yagumaga hariya ntabwo yarengaga igice cy'u Rwanda ku ngoma ye yose igihe kigeze cyo kwibuka umuhango w'ubwiru bw'inka nk'umwami w'inka tuvuge niba ari Kirima ubwo yambaga Nyabarongo akambuka Nyabarongo akajya mu Bwanacyambwe cyangwa akajya mu Bumbogo niba Bwanacyambwe batabufite kugira ngo arangize wa muhango wo yigishijwe n'ababiru twitwa inzira y'ishora bigishijwe n'abami b'i Burundi impamvu bakundaga mu Bwanacyambwe ni uko hariya mu Muhima habaga iriba iryo riba baryitwaga barikundaga kubera ko ngo ryari rifite amazi yahawe umugisha na Gihanga iryo riba rero rikaba ryavagamo amazi yo kwimika abami
niyama viteka ba kundaga anubita yoribarjo muhima kwezangoro ingoro ingorumvi ingoro yukami kwezangoro awa harije ba shomanya na kamba ngoro kwezangoro kundi kwezangoro yabaga ayo mazi rero urwezangoro ingoro y'umwami rwo kweza ingoro y'umwami yabaga mu masoko y'amazi yo kumuhima wa Kigali muhima wa Kigali umubago wa Mutara wabaga wibera igaseke urabaga wa mugoro wa bavuze ko wajyaga hari ukamara ingoma zikurikira zose igaseke noneho ubwo ngubwo ukimurwa noneho kugira ngo ukimurirwa he irutare irutare niho hari irimbi ry'abami ba Mutara Kigeri na Cyirima irutare ni mu karere ngira ngo ka Gicumbi hariya Majyaruguru hakaba ariho kera hari muri Kigali ubu ngubu ni mu karere ka Gicumbi akagira utare bakahashyira wa mugogo igaseke ubwo rero twabonye ko mwami usimbuye Yuhi yimukiye yimukiye ibwana cyangwa cyangwa bumbugu agakora na wa muhango umuhango wi wa muhango twavuze wiragiye umuhango w'inzira y'ishoro Cyirima rero cyangwa Mutara akagumaho ngaho mu bwana cyangwa bumbugu kubera ko tuvuga bwana cyambwe yahafite ariko hari igihe yabaga adafite bwana cyambwe akigumira bumbugo kubera ko bwana cyambwe hari igihe bwigeze kugirwa n'igisaka turaza kubona igihe turaza kubona ko ari kuri Kigeri Nyamuwa wa kabiri Nyamuheshera bwana cyambwe bwagarutse umugogo icyo gihe rero umugogo wa ndivuga ikivuga Cyirima noneho tuvuga agatangira bwana cyambwe yatangiraga bwana cyambwe ariko ubwo noneho wamu niba ari bwana cyambwe wa mugogo wa Mutara wavuye igaseke uri rutare ariko ntabwo bawutabarije uri rutare uguma uri rutare ariko utatabara no kuvuga ko utashyingura ku ngoma yose ya Cyirima ari bwana cyambwe kugeza igihe azatangira umugogo atanga ukajyanwa hahandi nyine ijomba mu karere ka Gakenyeri ushashe amezi ane koswa mu gihe cyo kwirabura urumva rero niba ari igihe cyo kwirabura nuvuga ko badashobora kwimika umwami ariko umwami bamuzi ubwo ni ukuvuga ko umwami umukurikira azitwa Kigeri nawe akimikirwa mu bwana cyambwe wa mugogo wa Mutara cyangwa Bakirima ugatabarizwa burundu irutane umva ko amugogo amaze ingoma enye zose ubwo ni yarenge kuko urumva igihe uzamara umugogo utaratabarizwa n'imyaka ijana yageramo yarumva none se yabara yakire na none se umwami tuvuge yararinka imyaka ijana irarinka umugogo utaratabarizwa tuvuge niba umwami amaze imyaka 30 ubundi akamara 30 ndeje abami batatu n'imyaka 90 birarenga ijana rero nubwo ko umugogo wa Mutara cyangwa wa Cyirima umara imyaka irenga ijana utaratabarizwa imyaka ijana utaratabarizwa uko muri icyo gihe cyose habaga hari abantu babyibuka yuko bashinzwe umugogo kurinda no kuwukoreraho imihango kugira ngo utononekane uko babigenzaga niba sindabimenye ko babigenzaga ni ibintu bikomeye cyane kandi bataragira ubu ngubu byashoboka kuko dufite ubushobozi bwo kubikora ariko icyo gihe ntibyashoboka ariko tuzi ko tujya tugira n'ikibazo iyo umuntu yitabye Imana uzi ko tujyana hariya mu bitaro bagashyira muri chambre froide bakamara igihe kandi nawe ugasanga hari igihe wononekaye urumva ko bari bafite ubuhanga cyane bukomeye umuntu wamaraga izo ngoma zose zigera kuri enye igakomeza kuri buri mwami wese witwa Mutara n'uwitwa Cyirima abami bose bamaraga igihe kirekire ariko ni ibintu byoroshye ubikurikiranye kuko ni ukumenya
ko azamara icyo gihe cyose ubundi biroroshye kuguzi yuko ubundi umwamusanzwe we atari kirima cyangwa atari utara ubwo wundi umugogo w'uwo mwami wamaraga amezi ane ijo ari muri gakengeru rushashi ahantu bawushyiraga muri bumbogo ni bumbogo hose ni bumbogo ukamara amezi ane woswa kugira mutononeka mbere yo mu gihe cyo kwirabura kwirabura cyangwa cyo cy'icyunamo kwirabura no kwera igihe bera rero bakimika umwami nawe umwami umugogo bakawutabariza burundu ariko burundu ku bandi bami atari kirima na mutara mutara we bamaraga imyaka irenga ijana abandi n'amezi ane ariko mutara na kirima akamara amezi ane kuko byitwa ko aribo basimburana wenda sinzi nimba nakurikiye neza kuki uyu mutara na kirima babahaga agacitoma speciale ugiranyije n'abandi icya mbere uwabizanye bwa mbere kubishyiraho ni mutara wa mbere sekunyije icya kabiri ni abami b'inka agaciro k'inka mu rwanda urakazi inka yari ifite agaciro gakomeye cyane abandi bami bari abami bo kwagura igihugu barabo bisanzwe ariko umwami w'inka umwami ukomeye cyane abenshi erega kera banarwanaga bajya gushaka inka nta kindi ikintu cyari gikomeye cyari inka inka ni habagaho umuntu yabaga akomeye ariko ikindi cya kabiri cyane ni ukuvuga rero ko bumvaga yuko igihe hariho undi mwami nka Kigeli Mibambwe hagomba kubaho hari umwami w'inka kugira ngo inka zororoke naho yabaga ari umugogo igihe ataratabarizwa hari ahantu bamwosa ubwo byitwa ko umwami w'inka ariho ni ukuvuga ngo inka zigomba kuba zifite umwami wabo ushinzwe ubwororoke bw'inka yabaga ari umugogo ariko mu gitekerezo cy'abanyarwanda umwami ariho umwami w'inka aracyariho umwami Mutara aracyariho umwami Kirima aracyariho umugogo ariko ariho ari ku isi ntabwo yatabaje yenda hagiye ariko n'umubiri wabaga uhari ariko bari bafite n'ubuhanga cyane kugira ngo umuntu ashobore kumara imyaka irenga ijana hari aho batamutabariza byari ibintu bikomeye cyane ubwo turangije iyo mihango ariko hari undi muhango washyizweho kuri Mutara wa mbere Semugeshi tugiye kuvuga kandi uwo muhango warakomeye cyane kugeza n'uri iki gihe ni kuri uyu mwanya Mutara wa mbere Semugeshi nanone hashyizweho imihango y'imandwa za Ryangombe byashyizweho bite rero ku ngoma ye hateye icyorezo cy'inzara maze abapfumu bakitirira amaraso ya Ryangombe yamenekeye mu Rwanda tuzi ko abanyeko Ryangombe Ryangombe na Ruganzu Ndori yaje ku ngoma ya Ruganzu Ndori aza ari kumwe n'ingabo ze z'ibicwezi hanyuma aza kwitaba Imana yishwe n'impongo cyangwa imbogo imutsinda ahantu bita ikibingo ikibingo ni hariya abajya muri za nyumba baba bahazi cyangwa za Butare ikibingo aho rero ikibingo niho bavuga ko yaguye yishwe n'impongo ariko ibyo byabaye ntibyabaye mbere ku ngoma ya Ruganzu Ndori noneho rero uyu muhango we kubera ko yari umunyamahanga kandi yari igihanganye bakabona ko aya maraso ye ya Ryangombe yamenekeye mu Rwanda ariyo yateye iyo nzara n'icyo cyorezo icyorezo cy'inzara cyerekeje byari bitewe n'izuba ryavuye cyane noneho imyaka ikabura imvura iyo bahombaga nk'umusaruro umwe we w'amasaka cyabaga ari ikibazo mu Rwanda hakundaga gutera inzara cyane habaga izuba kubera ko bari bafite imbuto nkeya bari bafite amasaka uburo n'ibikoro bafite ntabwo n'ibishyimbo byitwaga cya karagati byitwaga igiharo agati kamara umwaka kakera imbuto katameze nk'ibishyimbo ibishyimbo by'ubutwitero kandi byari bitaraza bumva rero bari bafite imbuto nke cyane amasaka uburo n'ibikoro yenda n'utwo dushyimbo twera ku giti ibyo rero byatumaga iyo habaga izuba cyari ikibazo cyane ubu ngubu rero dufite imyumba
imyumbati dufite ibijumba dufite ibirayi ibirayi dufite amasoko dufite uko duhaha dufite ibigori byose umva ni imbuto nyinshi zaje zatumye abantu bashyira bashirizara icyo gihe inzara iyo habaga izuba ry'amasaka byabaga biragiye kuba yaratunzwe n'umutsima w'amasaka udafite inka baba gupfu niyo mpamvu inka zari zifite agaciro gakomeye cyane niyo mpamvu habagaho umwami w'inka wihariye ugomba guhora kuko bari bazi yuko umwami ari utanga ubwororoke umwami ari utanga kubyara yari imyumvire y'abanyarwanda b'icyo gihe umwami ari wubasabira ku mana ari we hakari hagati y'imana n'abantu nkuko tuvuga tugatuvuga tuyambaza abatagatifu twibibibaho kugira ngo natwe twiyambaza abantu badusabira ku mana umwami nawe rero yaserukiraga abanyarubanda akabasabira ku mana akaba ari we rero ari we uri hagati y'abantu n'imana ibyatumye rero aba bami Mutara na Cyirima ari abami b'inka bakorerwa imihango igihe kirekire ingoma zirenga enye zigera kuri enye kugira ngo bashobore inka zororoke kuko zari zifitaga akamaro cyane inzara yateraga ufite inka ntacyo wabaga banywaga amata nta bantu batunze bishwaga n'inzara bishwaga n'inzara babaga ari abantu batagira inka abahinzi niyo mpamvu inka ifite agaciro cyane ndetse twibuke ko abantu iyo bishwaga n'inzara boherezaga abana bayo ubwami kugira ngo babahe amata ibyo byarabaye tuzabibona kuri Mibambwe Gisanura washyizeho ihame ryo guha abana amata mu gitondo saa sita na nijoro bakajya baha amata abantu bakajya muri ubwami guha aba bana kugira ngo batishwe n'inzara kuko y'inzara habaga hateye amasaka ateze habaga ari ikibazo nk'ubu ngubu muri iki gihe abantu benshi ntabwo bejeje amasaka ni uko ubu dufite ibindi myaka dufite ibindi bafite ibirayi bafite ibindi ubundi yagombaga kuba ari inzara ikomeye niyo mpamvu rero bibutse gutekera ryangombe n'ibice bicwezi kubera ko amaraso ye yamenekeye mu Rwanda ariyo yazanye baketse abapfumu nako baraguye ko ariyo yazanye icyo cyerezo cy'inzara mu Rwanda ni ku ngoma ya Mutara wa mbere Semugeshi bakamutekerera kugira ngo rero bamuterekerere bakamutekerera ku buryo bw'abacwezi kugira ngo bashobore posha icyo cyorezo umuntu ukomoka mu muryango w'abayumbu niwe wasimburaga umwami muri iyo mihango abayumbu ni inzu ikomoka ku ni ikomoka kuri ngo nyine kuba n'abayumbu nako abantu benshi barabazi bakaba ari bo bashingwa uwo muhango ibwami ariko baturage muri rubanda bagafatwa ari wese bakaba mwandwa nkuru bakapfukama imbere yari impamvu bashyizeho umwami ntiyashobora gupfukama imbere y'undi muntu ngo rero babishinzwe ukomoka mu nzu y'abayumbu akaba ari we uba usimbura umwami muri uwo muhango uyu mwami murumva ko Mutara mwami Mutara wa mbere Semugeshi yahinduye ibintu byinshi cyane habaye ibintu byinshi kuri iyi ngoma ye niho haje niwo iyo mihango y'imandwa iyo yatangiye inzara nyine yarashize ubwo rero baterekereraga ryangombe kugira ngo yumve ko abanyarwanda bamukunze kuko bari bazi ko muri ubu buzima bw'isi hari ubundi buzima inyuma umuntu akabaho ndetse akaba yagaruka agatera n'abasigaye ku isi ubwo rero ko ryangombe yaraka yuko batakora imbukubeza umuhango w'imandwa ubwo rero bakomeje umuhango w'imandwa noneho harabakunda inzara ipfa icyorezo cy'inzara kivaho ariko se babishyize nyine ni imyumvire yabo y'icyo gihe ibi tuzabona ko ni Burundi babikoze kuri iki gihana nabo bigi bashyizeho umuhango icyo gihe tuzayibona mu ntambara zizaba ku gihana yabaye umutabazi w'umushegeri mu Burundi hatari icyorezo mvuko nguko babona ko byatewe n'amaraso y'uwo mwana w'umwami yamenekeye mu gihugu cyabo cy'u Burundi natwe rero ngo bakubera ko ari igihanganye babonye ko ari we duteje icyorezo ese uyu mwami noneho yaje gutanga gute Mutara Semugeshi reka rero noneho turebe itanga rya Mutara Semugeshi kuko we ntabwo yabayeho nabi yabayeho neza kuko niryo zina turabona ko ryagumyeho
ryagumyeho ntabwo ryagize ibibazo we yarashaje nkuko bisanzwe atanga nta kibazo ateye hariho kubera ko yagize ibintu bikomeye cyane bijyanye n'imihango ye imihango itanga rya mutara wa mbere se mugeshi ndya byabaye neza kuko habayeho itabarizwagwe nkuko bisanzwe n'umugogo we wa nyine tuzabona kuzafata ingomenye ariko yatanze neza mutara se mugeshi bimika umuhungu we umukurikira tuzabona ko azakurikirwa n'uzabanyamuheshera yatanze neza nkuko bisanzwe nk'abandi bama rwose ariko rero kubaye ko ari mutara bamukuriye imihango ikomeye cyane ntabwo bayizamutabariza tuzabona ko azosherezwa nanone igaseke tuzabona ko azatabarizwa na Cyirima wa kabiri Rujugira azatabarizwa nyuma ya Cyirima ku ngoma irangiye ya Cyirima ntabwo atabarizwa kuri iyo ngoma atabarizwa Cyirima wa kabiri Rujugira nawe yamaze gutanga ntabwo urumva rero we yatanze neza uko bisanzwe hanyuma ariko azatabarizwa nyuma y'imyaka ijana ku ngoma ya Cyirima Rujugira ntibyakozwe na Cyirima Rujugira ariko Cyirima Rujugira we ntabwo yabikorewe tuzabona ko habaye ikibazo agomba gukorerwa na Mutara Rwogera ntabwo rero byakozwe tuzabona impamvu bitakozwe nitugera ku mateka yabo tuzabibona Nshuti bakunzi ba Kate Radio nangariro dusoreje ikiganiro umurage w'amateka cy'uyu munsi cyagarutse nanone ku mateka y'umwami Mutara wa mbere Semugeshi twabonye rero ko yakoze nawe ibikorwa byinshi akaba ariwe washyizeho imihango y'imandwa tubona ko yashyizeho imihango yo gutabariza abami by'umwihariko abami bafite amazina ya Cyirima ndetse na Mutara ndetse uyu mwami Semugeshi akaba yarashyizeho uburyo bano bami bagenda bakurikirana mu mazina ndetse hanashyiraho uburyo aba bami Mutara na Cyirima bagombaga gutabarizwa nahangaha rero dusoreje kino kiganiro cy'uyu munsi nkababoneye yo gushimira Bwana Muvunanyambo Apollinaire wadufashije nanone gusobanukirwa n'aya mateka y'u Rwanda mu kiganiro cyacu gitaha rero tuzareba noneho amateka y'umwami wasimbuye Mutara wa mbere Semugeshi ariwe Kigeli Nyamuheshera Red Blue JD.